iki Yesaza kuvukira muri isi umwari Mariya Satana nimenye akoresha Herode atanga itegeko ryo kwica abana b'abahungu bose bari bavutse icyo gihe Yesu arahugishwa ajya no kure Imana ikomeza kumurinda akurashima n'Imana n'abantu ari umunyampuhwe n'umunyembabazi gucisha bugufi no gukiza nibyo byamurangaga inzira y'agakiza irakomeza izajyanwa mu butayu n'umwuka wageragezwe na Satani amajoro 40 iminsi 40 ageragezwa n'umwanzi ariko asohoka yatsinze yagiriye inyota n'inzara ariko akomeza gushikama turirimba icungu yarabonetse bagenzi dushime twaracunguwe n'amaraso atagira inenge umwami w'ababiri we wabikoze arifuza ko tumwemerera kugira ngo tuzabane nawe mu ijuru yasabwe n'akababaro kuko yabonaga turimbutse aza kwitanga maze tubona ubugingo bw'iteka turirimbe tunezerwe twaracunguwe Yesu we warakoze turirimbe icungu yarabonetse bagenzi dushime twaracunguwe n'amaraso atagira inenge umwami w'ababiri we wabikoze arifuza ko tumwemerera kugira ngo tuzabane nawe mu ijuru yasabwe n'akababaro kuko yabonaga turimbutse aza kwitanga maze tubona ubugingo bw'iteka turirimbe tunezerwe twaracunguwe Yesu we warakoze ashira mu mwuka aratanga arukira mu gituro kuwa nyuma w'iminsi 7 kuwa mbere w'iminsi 7 nyuma y'iminsi 3 Yesu apfuye bazana ibihumura neza ngo bashire kumva ye ariko basanga yasutse kare Satani n'ingabo ze bakura igihumure igitare kirabirinduka Yesu arazuka kandi yazamuka n'imfunguzo z'ikuzimu no mu kiranutsi zayamanira ituro kuko Yesu yasutse turirimba icungu yarabonetse bagenzi twishime twaracunguwe n'amaraso atagira inenge umwami w'ababiri we wabikoze arifuza ko tumwemerera kugira ngo tuzabane nawe mu ijuru yasabwe n'akababaro kuko yabonaga turimbutse aza kwitanga maze tubona
twishime twaracunguwe n'amaraso atagira inenge. Umwami w'abami we wabikoze arifuza ko tumwemerera kugira ngo tuzabane nawe mu ijuru. Yasamwe n'akababaro kuko yabonaga turimbutse aza kwitanga maze tubona ubugingo bw'iteka. Turirimbe tunezerwe twaracunguwe Yesu we warakoze. Turirimbe tunezerwe twaracunguwe Yesu we warakoze. Turirimbe tunezerwe twaracunguwe